bamwe ni roho w'urukundo rwa data na mwana na roho mutagatifu uko bose ari ubutatu butagatifu akaba ari imana imwe niko roho mutagatifu aramutse ageze mu banyarwanda abahutu abatutsi abatwa bose bibona nk'umuntu umwe uri wese akumva undi kuko bose baba babaye umwe niko twibona abazunga birabura nabandi twese twibona nk'umuntu umwe niko twibona muri za tribu zacu mu banyekongo aba nabashi bariya nabaki bariya nabahehe bariya naba ariko iyo mwakiriye roho mutagatifu mu bumuntu umwe niko twibona mu Burundi ni kimwe nahandi ku isi niko twibona hagati mwisi yacu impamvu y'isi igenda yicama amacakubiri bamwe bakaberaho kurimbura abandi abandi bakabaho kumva ibyishimo byabo ariko abandi bamererwa nabi nuko twinjiwemo na roho mbi nuko twinjiwemo na roho w'ikibi aka kanya Imana igiye kudusendereza roho wayo tugiye kuvuga indimi nshya ururimi rw'urukundo ururimi rutuma mwese mwumvikana izo ndimi nubwo zari cyari kabara aho ari abameda ari abamezopotamiye ari ababeramu bose bumvise ijwi rimwe mana ngwino duhe kumvikana ngwino duhe kumva ijwi rimwe ngwino duhe ko muri iyi si cyane aho amacakubiri agera no mu matorero bamwe turababa naba abandi turababa naba bamwe ntimukirirwa abandi ntimusenga abandi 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 mwese murapfa kimwe murapfa ubusa icyo dupfa nuko ni roho mbi yihindura ukundi ikatuyobya niyo turimo dusenga mu ijuru hazaba hari irihe torero ninde se muri mutazajyayo twese turabana b'Imana nimureke twuzura umwuka wayo Viens Esprit Saint. Muhamagare wumve kwaje. Muhamagare rwose. Umubwire naho ushaka kwagera. Umubwire icyo ushaka kwahindura. Umubwire icyo ushaka kwagukiza. Umubwire icyo ushaka ko akwereka gusobanurira. Buri wese navuga isengesho ryahamagarira ho mutagatifu. Mbere yuko tumuririmba namutegereze namuhamagare namwereka ibyo mu rugo rwe umwereka ibyo mu bujene bwawe mu busiribateri bwawe umwereka ibyo mu kazi kawe umwereka ibyo mu bana bawe umwereka ibyo ku babyeyi bawe umwereka iby'inshuti zawe noho mutagatifu naza aho hantu hose ahagere ngwino roho nyagasani Viens Esprit Saint remplis-moi délivre-moi guéris-moi sauve-moi transforme-moi Viens Esprit Saint, Viens Esprit Libérateur, Viens Esprit Saint, Viens remplir mon cœur, Transforme mon être, Viens Esprit d'amour, Viens Esprit Saint, Viens Esprit Saint, Viens Esprit de paix, Viens Esprit de joie, Viens Esprit de vie, Viens souffle de vie, Viens souffle à nous, Souffle sur nous, Viens Esprit Saint, Change mon cœur, change ma vie. Viens Esprit Saint. Libère-moi, délivre-moi. Chasse tous les mauvais esprits. Chasse les esprits de cynisme. Chasse l'esprit de division. Chasse les esprits de vagabondage. Chassez les mauvais esprits. Chassez l'esprit de ténèbres. Viens esprit de lumière. Viens esprit de paix. Viens esprit de prière. Viens esprit saint. Viens esprit saint. Chassez l'esprit de mensonge. Viens esprit saint. Guéris-moi. Délivre-moi. Chassez l'esprit de maladie. Chassez les mauvais esprits. Chassez l'esprit de paresse. Chassez l'esprit de trouble. Viens Esprit Saint. Viens Esprit Saint. Touche-moi. Guéris-moi. Sauve-moi, transforme-moi, viens Esprit Saint,
Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit Saint. Ndananiwe nduhura. Ndananiwe nduhura. Ndashavuye mpoza. Uri umuhoza ni ryo zina ryawe. Ndaremerewe nyorohereza. Uri imbaraga zivuye mu ijuru. Ntwaye imitwaro y'inyakire. Uri ibiganza by'Imana. Ndarindagira nyobora. Ntabwo nzi icyo nakora n'icyo nareka. Ndahubuka kenshi. Nkora ibyo ibintu ngeje nka rogereta. Ngwino roho wa nyagasani. Ngwino uyu munsi uyobora ubuzima bwanjye. Ngwino umbwirize. Ngwino roho wa nyagasani. Ngwino umpe kurekura ububabare nasigiwe n'ibikomere by'amateka. Ngwino umpe kubabarira. Uri imbabazi. Ngwino umpe kubabarira. Ngwino umpe gukunda. Ndekuye ibyemezo byose nari narafashe. Ibyemezo bibi byose ndabirekuye. Imigambi mibi yose ndayirekuye. Abanzi banjye bose ndabarekuye. Ngwino roho nyagasani. Ngwino mu buzima. Ngwino ngenderere. Ngwino mpe gutuza. Ngwino mpe kubaho. Ngwino mpe kumva. Ngwino mpe kubona. Ngwino mpe gusobanukirwa. Ngwino mpe kumenya. Ngwino sendereza ingabire zawe. Ngwino uvugurure batisimu nahawe. Ndi umwana w'Imana. Nanga shitani n'ibyayo byose. Nanga ibibi byayo byose. Nanga ibyo kamere y'umubiri inyobesha. Nanga iby'iyi si nshukisha. Ndashaka gutungwa n'ijambo ryawe. Ndashaka kubaka ku rutare. Ndashaka guhura na Yesu. Ndashaka kwakira Yesu. Ngwino roho wa nyagasani. Ngwino mpe gusenga. Viens, Esprit Saint. Viens, Esprit de sainteté. Viens, Esprit de lumière. Viens, Esprit de feu. Viens nous embrasser. Viens, Esprit du Père. Sois la lumière. Marira ni umvaje ntutinye kuvuga isengesho rikuri ku mutima arimo araza roho w'Imana uzambaze Et nous
twumva mu mutima we icyo Imana itubwiye witinya Imana dusengera tuvugisha wikigumana ishobora kuba hari uwo cyagirira akamaro muri iri sengesho urumuri rwaturasiyeho imirasire yarwo nabonaga igana kuri buri muntu nkabona buri muntu wese arimo guhinduka urumuri hari ikintu hari umucyo Imana ishyize mu mutima wacu wa buri wese muri twe ikindi nuko nabonaga urwo rumuri rurenga twebwe abari hano rukagera no ku bandi ntabwo naga ahantu twanyuraga natwe dusa nk'aho turi imurizi muri kirabandi ariko nabonaga n'urwo rumuri rugera aho tuba rukaharasira ndumva hari ngo nyinshi Imana ishubije mu rumuri zari mu mwijima ndumva hari abantu bari barabuze urumuri igihe kirekire avuga ngo ndakora iki ndeka iki kubaho no kutabaho bimaze iki nyagasana ababereye urumuri kuva uyu munsi arakubwira ko agiye kukuyobora akakubera umugenga w'ubuzima kandi ndumva urwo rumuri rukijije mu mitima ya benshi hari umwijima weyutse w'amateka hari abantu nabonaga bafite agahinda abantu ndetse bari bamwe basaga n'abari mu cyunamo kitarangira bunamye ahantu nabonaga hameze nko kumva ariko nkabona rwa rumuri rwahagera bakahava bakagenda hari birashoboka ububabare bw'abantu batashyinguye ababo ububabare bw'abantu babuze abantu bakundaga bikaba byarananiye kuba byarabananiye kubireka abantu bari batari bakiryama batari bagisinzira ndetse n'abantu bataheruka iwabo bakaba bafite nostalgie yaho urumuri rurabasanze kugira ngo rubahe kurengaho mwari mwaraheze nyagasani abahaye kongera kubona ubwiza bw'ubuzima no kubona ibintu byose ari byiza hari abantu benshi Imana ishyize imbabazi mu mitima yabo iruhuye ihaye ibyishimo ihaye amahoro ihaye imbaraga ihaye no kongera gusenga singizwa nyagasani Yesu arababwira ati ngiye gukata utanga ubugingo usanga wese azasonza bibaho n'umyemera azagira inyota byose nyamara narayibabwiye murambona ariko mukanga kwemera uwo udatapfa wese angeraho kandi uzasanga sinzamujugunya hanze namanutse mu ijoro nasanzwe no gukora ibyo nshaka ahubwo nje gukora ibyo uwantumye ashaka icyo wantumye ashaka ni ukutagira n'umwe nziza mu bo yamara ahubwo nazamuzura umunsi w'imperuka amen icyo data ashaka ni uko ubona mwana wese akamwemera yagira ubugingo bw'iteka maze nkamuzamuzura umunsi w'imperuka amen murabyumva nyagasani ntashaka kugira uwo azimiza urabitubwira mu kanya abantu bamaze kwicara ntawe n'umwe Imana ishaka ko azimira wumvaga wese yari yarazimiye nyagasani arimo aramugarura ijambo badusomeye ni Yohani mutwe ngwino bibwira abantu kugira ngo baryandike hanyuma ngewe iryo ngiye kubasomera ryinjira mu nyigisho y'uyu munsi ni ijambo dusanga mu gitabo cy'intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 31 intangiriro umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa 31 iryo badusomeye ni Yohani igice cya 6 umurongo wa 35 kugeza kuri 41 On va méditer le livre de la Genèse, chapitre 1, verset 1 jusqu'à 31. Ndagira ngo
nijambo muri kurikire neza ijambo rigiye kongera rikaturema muri kurikire hanyuma ndasaba ko urasa uzi gusoma ikinyarwanda neza yakugira hano imbere akanyunganira Imana iremijuru n'isi ibintu n'abantu mu ntangiriro Imana yaremijuru n'isi isi yari ikivangavange itagira ishusho kandi iriho ubusa umwijima wari uwundikiye inyanja y'amazi n'umwuka w'imana wahuhiraga hejuru yayo imana iravuga iti nihabeho urumuri urumuri rubaho imana ibona ko urumuri ari rwiza nuko itandukanya urumuri n'umwijima urumuri irwita amanywa umwijima iwita ijoro burira buracya uwo munsi wa mbere imana iravuga iti nihabeho ikirere hagati y'amazi gitandukanye amazi n'ayandi mazi imana ihanga ikirere maze itandukanya amazi ari munsi y'ikirere n'amazi ari hejuru y'ikirere biba bityo ikirere imana ikita ijuru burira buracya uwo munsi wa kabiri Imana iravuga iti amazi ari munsi y'ijuru nateranire hamwe maze ahumutse hagaragare biba bityo ahumutse Imana ihita ubutaka ibidendezi by'amazi byita inyanja Imana ibona ari byiza Imana iravuga iti ubutaka ni umere ubwatsi butoshye n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi nibiti byeraho imbuto zifitemo umurama bikurikije ubwoko bwa buri giti biba bityo ubutaka bumera ubwatsi butoshye n'ibyatsi bifite imbuto zibyara ibindi nibiti byeraho imbuto zifitemo umurama bikurikije ubwoko bwa buri giti imana ibona ari byiza burira buracya uwo munsi wa gatatu Imana iravuga iti nihabeho ibinyarumuri mu kirere cy'ijuru bitandukanye amanywa n'ijoro bibe ibimenyetso biranga ibihe by'amakoraniro bijye kandi biranga iminsi n'imyaka byakire mu kirere cy'ijuru kugira ngo bimurikire isi biba bityo nuko Imana ihanga ibinyarumuri binini bibiri ikinyarumuri kinini kugira ngo kigenge amanywa n'ikinyarumuri gito ngo gisenge ijoro ihanga n'inyenyeri imana ibishyira mu kirere cy'ijuru kugira ngo bimurikire isi no kugira ngo bigenge amanywa n'ijoro bitandukanye urumuri n'umwijima imana ibona ari byiza burira buracya uwo munsi wa kane imana iravuga iti amazi najagatemo utunyamaswa tuzima ibiguruka biguruke hejuru y'isi munsi y'ikirere cy'ijuru imana irema ibikoko nyamunini by'inyanja n'iby'inyagambura by'amoko yose byuzura amazi irema by'amoko yose byuzura amazi irema n'ibiguruka byose bya buri bwoko imana ibona ari byiza imana ibaha umugisha ivuga iti nimwororoke mugwire mwuzure amazi y'inyanja n'ibiguruka bigwire ku isi burira buracya umunsi wa gatanu imana iravuga iti ubutaka nibubyara inyamaswa nzima zikurikije amoko yazo izishobora gutungwa izikururuka hasi izo mu ishyamba zose zikurikije amoko yazo biba bityo imana ihanga inyamaswa z'ishyamba n'izishobora gutungwa zikurikije ubwoko bwazo n'intondagizi zose zikurikije ubwoko bwazo imana ibona ari byiza imana iravuga iti noneho duhange mu ishusho ryacu mu misusire yacu maze ategeke ifi zo mu nyanja ibiguruka byo mu kirere inyamaswa zitungwa n'izo mu ishyamba n'intondagizi zose nuko imana irema muntu mu ishusho ryayo imurema mu ishusho ry'imana ibarema ari umugabo n'umugore imana ibaha umugisha irababwira iti nimwororoke mugwire
mukwiri siyose muyitegeke mugenge ifi zo mu nyanja n'ibiguruka byo mu kirere n'ikizima cyose kikururuka kikurura ku butaka Imana iravuga iti dore mbahaye icyatsi cyose cyera imbuto ku isi hose n'igiti cyose cyera imbuto zifitemo umurama bizaba ibiryo byanyu inyamaswa zose zo mu gasozi ibiguruka byose byo mu kirere ikikurura hasi cyose ikifitemo ubuzima cyose mbihaye ibimera bitoba hagiye ngo birishe nuko biba bityo Imana ireba byo yari imaze gukora byose isanga ari byiza rwose burira buracya uwo munsi wa gatandatu ijuru n'isi birimo byose byashojwe ijuru n'isi n'ibirimo byose byashojwe bityo ku munsi wa karindwi Imana isoza umurimo yakoraga nuko kuri uwo munsi wa karindwi iruhuka umuriro umurimo we yari imaze gukora Imana ibo umugisha umunsi wa karindwi irawiyegurira kuko ari wo munsi yaruhutseho umurimo wose yari imaze gukora ngaya amavu n'amavuko y'ijuru n'isi igihe biremwa bakristo bavandimwe ngibye ijambo ry'Imana Yesu akuzwe tugiye gutangara nubwo iri jambo musanzwe muri izi benshi akongiye gufatanya namwe kuribona ku buryo bushya uko Roho Mutagatifu abiduha birashoboka ariko ko hari n'abaryumvise bwa mbere cyangwa se bakaba bari basanzwe abandi baryumva risomwa igice n'igice nagira ngo rero tufatanye kuzirikana nkurikije mbabazi ibyo mwumvise nyuma turagusha ku ngingo nyamukuru y'ikiganiro cy'uyu munsi kiza kuba kigamije kongera kugarura ishusho yacu twumvise ko mu ntangiriro Imana yaremye mbere y'uko irema ibintu byari bimeze bite isi n'ijuru ngo byari bimeze bite byari kivanga vange n'ikise ikintu kitwa ikivanga vange kuri imwe ni ikintu kimeze gite kintu ki kidasobanutse kidafite ishusho nagira ngo mbabaze ese mu buzima bwanyu hari ahantu mwigeze mugera mukabona ibintu ari ikivanga vange mwari mwagera aho hantu ukabona ibintu ari ikivanga vange ukabura icyo ufata n'icyo ureka ukayoberwa ibintu ukabyitiranya ishusho ikabura y'ikintu ndagira ngo mubanze mubone ko igihe Imana itaremye ibintu biragira bite birivanga wari gihura n'umuntu muri iki gihe akakubwira ngo erega naravangiwe cyangwa akakubwira ngo naracanganyukiwe ubu n'agaterime kagezweho ku buryo hari igihe muhura mu gitondo iwacu hari uhura akakubwira ngo mwiriwe kandi ari mwaramutse ugasanga umuntu ntabwo kuri we gutandukanya ibintu ntibigikonze kubera impamvu runaka impamvu y'ibiharimo bikomeye Imana rero ibintu ikura ibintu mu kivangavange ikura ibintu mu kivangavange
Imana igiye gukura ibintu mu kivangavange muri wowe. Kugira ngo buri kintu kigire iki ishusho umurongo wacyo n'umwanya wacyo. Hari igihe umuntu agera muri désordre ugasanga ibintu byaramwivanganye cyangwa yaravangiwe. Imana iha ishusho. Ikintu gikomeye cyane nuko mubona ngo hari umwuka w'Imana wahuhiraga hejuru yayo y'icyo kivangavange. Uwo nguwo Imana ntiurema, uwo nturemwa urahari. Burya nubwo ibintu bikwivangana cyangwa ibintu ukagera ahantu uburepfo na ruguru buramajyo, ariko haba hakiri iki? Uwo mwuka w'Imana uraho hejuru. Niyo mpamvu hari n'igihe hari ahantu umuntu arenga ukaza kwibaza uko wahavuye kandi utabizi. Turabyumvikana? Cyangwa se ukaza kubona ibintu birikoze nk'uko abantu bamwe bajya bavuga ngo byikoze ntabwo nzi uko byagize gute byagenze. Hari ukuntu Imana igendana na muntu n'igihe muntu atagize ate atabibona atabizi. Icyo nagira ngo nongere ngarukeho, kubera ko hari igihe dutekereza ku Imana tuyitekereza igihe twumva biturimo twe twenyine. Ni Imana irema isi n'ijuru, ntabwo ari umuntu urema. Hanyuma ngaruke rero ku kintu cya mbere. Ku munsi wa mbere Imana yaremye iki? Aha. Yaremye iki ku munsi wa mbere? Yaremye? Yaremye urumuri. Kubera iki ari urumuri heraho? Ni akahe kamaro k'urumuri mu buzima bwacu? Kuva mu mwijima. Ese murabona ko iyo ahantu hatari urumuri habaho kwitiranya? Ahatari urumuri habaho kwitiranya, habaho kuvangavanga nyine. Urumuri ni ngombwa kugira ngo twese mu buzima, iyo umuntu nta rumuri afite, urabyumva? Muzi uko bimugendekera? Niyo haba ari ku manywa nk'uko wowe ubona uri mu mwijima, niyo waba wicaye hano nk'aka kanya ukanuye, ariko ushobora gusanga kuri wowe ijoro ritaracya. Hari abantu babaho ijoro ridacya rishobora kumara iminsi cyangwa imyaka, umuntu akaba akiri mu ijoro nta rumuri arabona. Munyemerere mbabwire ko uyu munsi Nyagasani yongera kubara kurema muri mwe urumuri. Imana yongeye kuvuga ngo muri wowe urumuri nirubeho. Kugira ngo wongere ubone utandukanye, umenye ikintu cyose mu kuri kwacyo. Impamvu abantu batuvangira ni ikihe? Impamvu beshye ukabeshyeka, impamvu jijita cyangwa ukarindagira, ni uko rimwe na rimwe nta rumuri nawe ubugize ute ufite. Bityo ukuyobya cyangwa se agasa naho bimworoheye. Imana rero irarema urumuri. Mwumve mugaruke kuri aya magambo ikuntu Imana muzasome cyane mwitonzira ijambo, mwumve verbe ikoresha kuri buri nteruro. Murabyumva? Igihe irimo ikora buri kintu mwumve inshinga irimo. C'est merveilleux. Ntabwo Imana uburyo kandi ikora buri kintu si kimwe n'ikindi. Niba ivuze iti nihabeho urumuri rukabaho,
ikavuga iti nihabe hamazi hagati y'ikirere n'andi amazi ari hasi ikabitandukanya ukumvamo ijambo gutandukanya ni ukuvuga ko mu buzima bwacu hari izina Imana iha buri kintu cyose yagize ite yakoze nagira ngo nongere mbabwire ko nyuma yo kuduha urumuri nyuma yo kugira ngo ibintu biremwe hari n'ukuntu buri kintu cyose tugomba kumenya kucyita iki izina burya izina ni ikintu gikomeye tugiye kwitegereza izina rigufasha kutitiranya ibintu ntubyitiranye hari igihe usanga ibintu byose tubivangavanga tukabura kamere n'umwihariko wa buri kintu kubera ko tutazi iki izina ryacyo nagira ngo nongere ngaruke kubona ko Imana irarema ariko mu byiremye nta kigumana ibyiremye girite irabitanga nibyishyire byizana no kuvuga ngo mu mana ni nayo mpamvu ndagira ngo mbagarure mu mana yongere ibahe nk'abantu bari hano bumva baraburaniwe bumva nta kintu bafite cyangwa bumva hari ikintu babuze Imana iragira ite irarema yarangize kagira ite igatanga kandi byose ikabiha muntu mbere yuko ngeraho mbibariza ikintu kimwe Imana iremye isi mwumvise ko ibyo yaremaga byari bimeze bite iyo yarangizaga kurema yabonaga ibintu bimeze bite ari donc Imana nayo iri felicita ntabwo nzi niba mwebwe abari hano ugikora ikintu warangiza kugikora ukabona ko nibura ari ukishima bukira bugacya ukarya ukaryama uti iby'uyu munsi bigize bite birarangiye birakoretse urakoze ukabona ari byiza muracyagira ako kanya muracyagagira stresses zikazaza ryari niko nimurebe ukuntu duhora duhangayikiye ibintu byose tugashaka kubigeraho vuba murabona tugashaka byose kubigeraho vuba mu kanya gato ariko nimurebe ko Imana yirarema igafata iki igihe hari ikintu kigomba kuba mu gihe cyacyo ikindi murebe ukuntu Imana ikurikiranye ibintu igira ordre mu byikora twebwe kubera kenshi kwihutira ibintu byinshi turibeshya ukazana ikintu cyari kuza ku munsi wa gatanu akaba ari cyo ushyira ku munsi wa mbere ugafatanya ibintu byose ukabifatanya ugashaka kubishyira mu munsi umwe noneho bya ari wowe ukibura na bya bintu ukagira ute ukabibura nguko ukuntu abantu bapfa ukumva ngo yarari aho yakoze arakora bikarenga imbaraga za muntu zo kujera bagahita bakubwira batabaye paralize cyangwa se arapfuye agize hemorragie cerebrale cyangwa se umutima urahagaze kubera guhangayika urabyumva narindi Edmonton ejo bundi aho narindi abantu bakambwira bati ntekereza ko ari ibibazo byaho atari byinaha bati hano kubera ko abantu baje bagasanga hari akazi hari bagashaka amafaranga abantu bagafatanya utuzi dutatu agakora mu gitondo karangira saa cyenda agahita ajya ku kanda karangira ryari akajya muko mu gicuku hanyuma se ukazabaho ryari ubwo hagati aho ibindi byose bikaba birimo biragenda bijya hehe ku murongo urugo ruvuyemo ubuzima inshuti nta mwanya Imana yo uhita uyibwira uti kwa heri nawe urabibona donc voilà ubwo ibyo byose bikabaho n'amashuri yagize gute n'amashuri arimo n'ibindi urashaka kugura inzu urashaka kugura imodoka urashaka kugira
televiziyo urashaka ibiki urashaka kwambara bigezweho urashaka kurya neza urashaka ukareba ibintu byose uri mu urema wowe wamuremye we urabona ibintu urema ibintu uri murema ko ntacyo urangiza amaherezo nayahe mureba imana irarema ikintu mu munsi wacyo ejo bwire buke irema ikindi ku munsi wacyo ni mureba za verbe z'ibintu uko bigenda bikurikirana urugero ntabwo irarema inyamaswa itarashyiraho izazishyira kubera ko niba hariho amazi hose yagombaga ko haba hahumuka ngo inyamaswa izabona aho igira ite aho iza ikaba turabyumvikana wari hari igihe wowe uzana ikintu mbere nta n'ahantu ugize ute uzagishyira uzagishyira ni nka kwa kundi wacu rimwe na rimwe umuntu yagiraga gutya akivuga akavuga ngo ngiye gusahura kwa runaka akagenda akikorera nk'urugi rutari no bwinjire no mu nzu ye kubera ko inzu ye ari inzu y'ibyondo none se wowe cyangwa akagenda akikorera nk'ikimatora kiri no kwinjiza mu muryango ntiri bukunde none se biragenda bite banza urebe niba ibyo urimo gukora bigushyikiriza icyo ushaka kugeraho ibyo mukora mu buzima bibashyikiriza icyo mushaka kugeraho wibwiraga ko nuza muri Canada uzaruhuka uzarya ukaryama ukanezerwa ukishima si wowe wabirotagura bisengera amasengesho ya marayo impuhwe z'imana zarakuzanye urahagera ko ndeba